ufasha abantu bagiye mu marushanwa hanze, bavuye hano bagiye mu Burayi, bagiye i Burayi. Ni abantu 20, abana, urubyiruko nkamwe rwose babishaka ndetse banabishoboye. Ubundi bari bakwiye kuba banabishobora kurusha niba ubushobozi bwabageragaho bukabafasha. Ariko ikibaye ni iki? Ufashe abantu 20 bashyize muri bisi, niba bavuye aha bagiye Nairobi, bashyize muri bisi abayobozi bafashe first class mu ndege, abandi bantu basize ntabwo bajyanye nabo, babasize bagiye ngo babasangeyo. Ariko ubwo si ibyo gusa, aba bayoboye bashyize abantu mu ibasi, bo bagiye mu ndege, ntabwo bagiye mu ndege bonyine bene nk'abo bayobozi, batwaye n'imiryango yabo n'inshuti. Nibyo. Ba bana bakina bagezeyo, nta nubwo babahaye, by the way, nta nubwo babahaye n'icyo kugura amazi mu nzira. Bagezeyo barushye, bashonje, hari ubwo bagerayo bagasanga imikino yarangiye. Nibyo, ntabwo ibyo mvuga, ntabwo ari byo mpimba. Cyangwa se bagezeyo bavuye mu ibisi bajya mu field kujya kurushanwa, batariye, bataruhutse, ubwo bikagenda gutyo. Ariko mu nyandiko, muri za minisiteri cyangwa muri za federation cyangwa biranditse ko bagiye mu marushanwa Nairobi cyangwa hehe, amafaranga yagiye n'aya ngaya, abana bakagaruka uko bagiye, cyangwa bari hanyuma y'uko bagiye. Ibyo kuba dufite abayobozi bakora buryo, ariko ndagira ngo namwe nk'urubyiruko, namwe mujye mugaragaza ko mu byanze atari ko bikwiye kumera.